Kuzatuba hafi no kuzarinda abashinzwe imirimo bose, kugira ngo igikorwa dutangiye kidufashe kurushaho kubaka ingoma y'Imana, kugira ngo tumurikirwe n'ukwemera n'urukundo. Ni mutyo tubanze duture Imana amasengesho. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Wowe waduhaye ubuhanga n'imbaraga kugira ngo tukubere abafasha, tumurikire muri iki gikorwa cyawe dutangiye. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Wowe washatse kubaka kiliziya yawe ku ibuye nsanganyarukuta ari ryo Kristu, tube hafi muri iki gikorwa dutangiye. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Wowe uduhamagarira kuba muri Kristu amabuye nyabuzima muri kiliziya yawe, tube hafi muri iki gikorwa dutangiye. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Wowe ushaka gutura mu mitima yacu ku bwa Roho Mutagatifu waduhaye, tube hafi muri iki gikorwa. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Wowe turagije kuri uyu munsi iki gikorwa dutangiye, kugira ngo ugihe umugisha, uzanaduhe kukigeza ku musozo. Nyagasani, udukize, turakwambaza, ni wowe twiringiye. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amen. Mana ishobora byose, mubyeyi mpuhwe, waremye byose ubigirishije umwana wawe, wamugize ishingiro ry'ingoma yawe, turakwambaza kubw'igikorwa dutangiye, kubw'ikuzo n'icyubahiro by'izina ryawe, ndetse no kubw'umukiro w'abana bawe. Koresha ubuhanga bwawe buhoraho iteka, maze uhe iki gikorwa gutera imbere no kuzagera ku musozo, ubwa Yezu Kristu nyine umwami wacu. Tugiye gutera amazi y'umugisha kino kibanza, cyane cyane hano twinjirira. Shimwa Mwami wacu, rata kw'isi yose, Yezu uganje mu buzima ijabiro. Mwami wacu, reka tugusingize mu ndirimbo no mu mudiho, tuti: Shimwa Mwami wacu, ratwa kw'isi yose, Yezu uganje mu buzima ijabiro. Amahanga yose naririmbire. Bati shima iwacu ratwa ku isi yose Yesu uganje mu buzima ijabiro Twashyize akararo none se arazenguruka gutya akagaruka se? Twashyizemo akararo, reka tuzenguruke gutya. Gukurikira muzintore zawe zawe none imbaraga zawe Mana yanjye niyemeje gukorera gushimisha maze amategeko yawe azampore iruhande namamaje ubutungane bwawe mu ikoraniro rigari cecekere Mana yanjye niyemeje gukora ibigushimisha maze amategeko yawe. Yego, oya, mugumaho, mugumaho, turakomeza. Barangije rero guha umugisha ikibanza cyose, nyakubahwa musenyeri akaba agiye gushyira ibuye nyirizina mu rukuta rya buye ry'ifatizo bahoze batubwira. Bakaba rero bari kwegeranya ibikoresho ndetse bambara n'ibyabugenewe kugira ngo badushyire ibuye nyine ry'ifatizo aho Nyagasani ari kwiyubakira ubwe ingoro muri santarari ya Kagarama. Nyiricyubahiro umushumba wacu nk'uko Ndaje Nyagasani, ndaje, ndaje ngo gushaka kwawe uhoraho nkayo umutima nanjye nemera gutwarwa warambatiriye maze undusha amaboko ninje imbere ya Nyagasani mu mwiza ugushaka Wandaje, wandaje, wandaje Nyagasani, dore ndaye ngo mererwe neza. Ni wowe neguriwe kuva nkivuka, uri Imana yanjye kuva mu nda ya mama. Wandaje, wandaje, wandaje Nyagasani, dore ndaje, ndaje ngo nkore gushaka kwawe tugeze izina ryawe mu batuvindimwe. Mumusingize. Ndaje, ndaje, ndaje Nyagasani, dore ndaje, ndaje ngo nkore ugushaka kwawe. Bakaba rero bakomeje icyo gikorwa cyo gushyiraho ibuye. Murabona yuko bambaye rwose ibyabugenewe kugira ngo bene aka kazi gakorwe neza nta mbogamizi. Tukaba dushimira cyane Komisiyo y'Iterambere n'Ubukungu muri paruwasi yacu yakomeje kubyitangira kugira ngo bigende neza. Namwe kandi abakristo bakagarama, mukaba mukwiriye kwiha amashyi menshi cyane, mwiha amashyi menshi kubera uyu muganda mutanga kuri kiliziya yanyu nyirizina kugira ngo byose bikomeze kugenda neza. Murabona yuko rero bisaba imbaraga nyinshi. Twaratangiye twese dufatanyije. Ubwo rero ni ugushyiramo imbaraga n'abandi mwahagarariye mukajya kubagezaho iyi nkuru nziza, si byo se? Kugira ngo ese nta kuntu buri wese yakwemeza inkingi byibura? Buri wese ahige hano sinzi inkingi ni nka 80, buri wese akemeza inkingi, ugataha wayiyemeje. Ugataha wayiyemeje, ubundi ukazaza ushyiraho imbaraga uvuga uti: "Reka ndebe aho ngejeje ya nkingi yanjye." Dukomeze tubahe amashyi n'impundu kubera nyine ako kazi nyakubahwa musenyeri akomeje kudufasha, ndetse n'abanyamakuru Radiyo Mariya Rwanda turi kumwe n'abandi banyamakuru ba paruwasi yacu, bakaba baza gufata amashusho n'amajwi. Yego, mubahe amashyi menshi, amashyi menshi cyane, mubahe amashyi menshi cyane kubw'igikorwa gikomeye cyane. Urabona ko n'abubatsi bakomeye guhita bashyiramo ibuye rigahita rijyamo neza. Turamushimiye cyane. Mwongere muhe amashyi musenyeri, nyakubahwa musenyeri Gisonga cy'Umwepiskopi waje kudufasha muri uyu muhango. Bari abanyamakuru rero turaza kubasaba rwose aya mashusho bayafate neza, baze kuyageza ku batabashije kuba bari hano, basigaye mu birori by'isabukuru ya paruwasi y'imyaka 60. Turakomeza rwose kubashimira. Barimo baritunganya kugira ngo bagaruke, dukomeza tugana ku musozo w'uyu muhango. Ubwo rero nta guhagarara. Ifate neza. Tubanze tunayitura umubyeyi Bikira Mariya. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wawe. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe kizaza. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe kizaza. Amen. Bikira Mariya mwamikazi wa Kibeho, Petero na Paulo mutagatifu, Silivani mutagatifu, Nyagasani umuremyi w'ijuru n'isi, yakirana ubwuzu ibyifuzo byanyu byose, abaye gushyira amizero yanyu muri we, kugira ngo ibyo mukora byose mubikore mu izina rye. Areba ni mu imirimo yanyu yose, kandi arinda ubuzima bwanyu ikibi cyose. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ye mugumane na Yezu na Bikira Mariya. Mushimire cyane nyakubahwa musenyeri wari kudufasha muri iki gikorwa. Dushimiye kandi abamuherekeje, bari benshi babyifuzaga, ariko kubera n'ibindi birori biri kubera kuri paruwasi ntibyoroshye, ntabwo byaboroheye. Dushimiye nyakubahwa Abudoni wadusobanuriye aha muri Komisiyo y'Iterambere n'Ubukungu, ariko ni na visi perezida w'inama ncungamutungo ya paruwasi yacu. Dushimiye cyane umuyobozi wa santarari ya Kagarama, yahagarariye abandi bayobozi ba santarari. Hari n'uwa santarari wuhe hano, Afrodisi, turamushimiye cyane, n'abahoze mu buyobozi bwa santarari ya Kagarama. Nyakubahwa Jean Baptiste, turamushimiye. Inyuma ye hari nyakubahwa Bonifasi, umuyobozi w'ibikorwa by'inyubako, hakaba enjeniyeri Celestin, chef de chantier udufasha, n'abandi batekinisiye bose. Josiane, turagushimiye, uyobora ibikoresho, magasin n'ibiki. Epifani, madame Epifani udufatira amaraporo yose muri iyi komisiyo, ndetse namwe mwese bayobozi mwese mwari mwabukereye, turabashimiye. Abayobozi b'inzego bwite za leta ntabwo babashije kuboneka kubera ko bagize ubundi butumwa. Dushimiye cyane nyakubahwa Suri Virginie. Mubikira muri Fille de la Résurrection wahagarariye abandi bihaye Imana ba paruwasi yacu. Nibura rero niba ntizinye mu magambo, reka tubashimire cyane. Ntacyo narenzaho ku mugisha nyakubahwa musenyeri yaduhaye. Ifoto y'urwibutso, yego. Ifoto y'urwibutso.